Isomo ry'ubuzima nize nkamenya nasanze nta muntu ukunda uwundi, nubwo bakunze siwe bakunda ibyatumye. Kuko iyo ukenye ibibazo byaje barahunga abantu, nta rukundo bagira na wawe ku isi usibye wowe ubwawe. Iri ni ishuri nyaryo twigiramo ibyanya tuzakunga cyiza aza gukunda cyenye, hari abaza kwita bufuba amatitemayi. Ubutunzi bwagushiraho n'izina wiswe n'ababyeyi. Ubutunzi bwagushiraho n'izina wiswe n'ababyeyi. Shari n'ishano Gahini yishe murumuna. Muri za nshuti harimo izagukura ku muvungu, uzabeho uri nanjye, bose siko bagukunda. Kuba umukene ntutumirwa mu birori, ariko wamara kugafata invitation za buri munsi, uzahura n'uburwayi, ntuzavuzwa nda n'igikoma. Ariko nupfa bazatura bakunda bapfa banduni babaya bakunda bapfa banduni babaya. Iri ni ishuri nyaryo twigiramo ibyanyabyo. Uza kwanga cyiza aza gukunda cyenye, hari abaza kwita bofu bamutitemayi. Ubutunzi bwagushiraho n'izina wiswe n'ababyeyi, n'ababyeyi, n'ababyeyi. Iri ni ishuri nyaryo twigiramo ibyanya tuzakunga cyiza aza gukunda cyenye, hari abaza kwita bufu bamutitemayi. Ubutunzi bwagushiraho n'izina wiswe n'ababyeyi. Ubutunzi bwagushiraho n'izina wiswe n'ababyeyi. Iri ni ishuri nyaryo twigiramo ibyanya tuzakunga cyiza aza gukunda cyenye, hari abaza kwita bufu bamutitemayi. Ubutunzi bwagushiraho n'izina wiswe n'ababyeyi. Ubutunzi bwagushiraho n'izina wiswe n'ababyeyi.